kugeza iyi saha umaze kuvanamo abana 25 nta mwana nonkeje, amabere yanjye ni isugi, naherutse ibise bibabaje cyane no kuba ukomeretswa n'injege. Imana rero yarakoze inkuru zo muri moroge n'uburyo nageze n'uburyo umubiri wanjye yashyizwemo n'uburyo nibyo nabonye icyo gihe nkuwe mu mubiri. Nukuri harakabona guteguriye ngiye kuguha ruko bakanzanire mbanze mwaka yuko nubwo ari uko bimeze hari abantu bakigukunda. Ndapfuye we, hari abantu bakigukunda. Yesu we iyi mpano umve nayiteguye iminsi ndabatuye umubyeyi nubwo afite ibikomere nubwo yahuye n'izi nguma, ariko akeneye abantu bakigaga ko gifite urukundo rwo ku mutima. Iyi mpano ikunezeze, ikubere itangiriro ry'ubuzima bwiza n'ubuhamya bundi bushya. Data wera we, iyi mpano Imana iyirebe. Abantu benshi bakeneye urukundo wumva yuko uri wenyine, ariko mu bantu bagihari bakigukunda. Esther nk'umukobwa wawe ndimo, iyi Imana ikunezeza. akoza yasaga umugisha. Amina. Rero imyaka mfite murabona ni myinshi, mushake munambwire nyibabwire nta muntu urantungura ngo nkorere ikintu nk'iki ngiki nkoreye. Oya, nibwo bwa mbere umuntu antunguye akantunguza impano. Imana igumugisha. wakiriye mubyeyi mwiza. Hanyuma rero amutse abona umuntu aryamyaho, umubyeyi mwajya gumbona kuko urumva nayo maze igihe kinini imibirizi. Ravuga ati yashobora kuba umugabo wa Sarafina, umubyeyi bahari twasize mu bitaro. Aje asanga niwe bari bamuzi ko yangemuraga buri munsi, ahasaye gutabara mugenzi wabo, kandi abataravaheri niwe bajya gafasha umugabo wanjye gushyingura. Aje baramuga ati masengesho urirwariza, taravaheri ntabahari, irabirukana. Kwa gatanu saa 11 mvuye mu mubiri, abaforomo bari bahari barandika mu bitata apfuye saa 11. Ashyira ipamba mu mazuru no mu matwi, umurambo wanjye barawutunganya ujyana muri morgue. Nje cyo nabonye ari nk'umuntu ufunguye indomani iri hano gutya y'isarubeti haregura, nsokamo n'umukobwa mwiza uririmba ushima Imana kuko urumva nari naniwe, nari mfite umubiri uri kundya, numva ndaruhutse, numva mbaye nk'umuntu wambaye ubwiza budasanzwe, nkajya numva ndi kugendera mu cyera gati, nkumva sindi gukoza amaguru hasi, nisanga ku rusi. Bamutiza isuka, bamutiza n'igitiyo, bamuhikaritira mu mwana, imvura yaguye, naraye mubyaye ndi muri koma. Yahise katerura ikarito, ureba igitiyo ku rutugu n'isuka, nta muntu bari kumwe, agerekeje kwirimba hajya gushyingura, yaratiribuka yikubita hasi, yantumbi umwana irataraka, igitiyo kigwa nkariya, isuka igwa nkariya acika mu mugongo, aguma aryamye aho nta muntu bari kumwe, nta mpore nta. Hanyuma ibi bintu iyo mbyibutse ndavuga ngo nubwo nababaye, hababaye cyane umugabo wanjye, Imana izambabarire izamumbera ubugingo. Hanyuma abantu bari bavuye birukunguri, baravuye kuhamba umukecuru wari wapfuye, nibo baza ayimwambitse ntiyaca mu bitugu, mbona umutware wamuhagaze iruhande, ngiye kumva n'ubujwi riraranguruye ngo umugeni aratashye. Abandi ati niko kuri, ati Imana nikivuze. Yakona mbona undi mubyeyi ukuza aje yirukanka n'igitabo, arandamburiye anyeretse iyi ndirimbo ivuga ngo reka gutinye bizakubaho, Imana irakurinda, reba ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda. Bapimye BCF umwana asanga tayari umwana yamaze gupfa. Uwo mwana yarababaje, umwana yababaje umugabo wanjye. Ndabasuje mu izina rya Yesu, Imana abane namwe, inshuti za Evangeliste Esther, abakunzi b'ijambo ry'Imana. Ndabashimiye umunsi ku munsi rukuno mungaragariza, wowe wakoze subscribe, wowe ukora share, wowe ujya muri comment. No kuri Imana yo mwijwe guhereza umugisha, ari mu bihugu bitandukanye, abari mu Rwanda, mu bihugu byo hanze, mwese uko kweza ko Imana kubane namwe. Rero nababwiye yuko kwica na Evangeliste Esther ari ijambo ry'Imana, ubuhamya, gusengeranira n'ibindi umwuka ashoboza abana b'Imana. Rero nkuko mubibona mabona ntabwo naje ngenyine, nazanye n'umubyeyi ngiye kumuha umwanya abibwire kugira ngo tubane tuziranye, namara kutwibwira ndamusengera mbaza tugeze ikimuri ku mutima. Mama karibu. Murakoze cyane. Yego. Amazina ndi Serafina Mukakinani. Muranyemerera mvuge kuri izina ho gato. Yego. Hari igihe cyashize
nkajya mvuga ko nitwa umuja w'Imana. Hari aho rero ushobora kuzambona nko mu kiganiro wumva avuga ngo ni umuja w'Imana Serafina. Ntabwo byankundiye ko ngumana iryo zina nari niyise. Data yanyise Mukakinani Serafina, yanyise Mukakinani, mbatijwe nitwa Serafina. Ariko kubera impamvu z'ibihe bitandukanye nahuye nabyo, izina ryanjye ryagezeho numva ndarirakariye. Ndarirakariye ndavuga nti ibibazo nshobora kuba ndi guhura nabyo, iri zina ryaba ribifitemo uruhare. Mfata umwanzuro wo kurihindura. Yewe ndavuga nti icyo byasaba cyose nzagikora, ariko iri zina rimveho nitwe umuja w'Imana. Hanyuma arifite amazina menshi niyitaga umuja w'Imana, niryo nyokuru yari yanyise, ariko data yari yanyise Mukakinani, n'abandi banyitaga Nyiraruhanga Rwiza. Ubu ni no muri quartier aho mvuka aho nakuriye banyita Nyiraruhanga Rwiza, ariko ku ndangamuntu yanjye nitwa Mukakinani Serafina. 2023 rero Imana yantumyeho irambwira ati Serafina, reka kurakarira izina ryawe. Izina so yakwise niryo no mwijuru bazi. Ngaruka muri mode yo gukunda izina ryanjye Mukakinani Serafina. Abanzi mwumva niyita umuja w'Imana, mba ndi gubasobanurira ko nangiye kurikunda. Ubu ndarikunda niyo maze kumenya amakuru. Maze kumenya amakuru. Hashimwe utanga amakuru. Maze kumenya ko ijuru rizi iryo zina. Nongeye numva ndigiriye urukundo, ndongera ndarikunda. Hanyuma rero ngize umugisha mwinshi cyane wo gutumirwa n'umuvandimwe Evangeliste Esther, ndagushimiye kuntumira kuri channel yawe kugira ngo tuvuge neza Imana. Tuvuge Imana neza. Sibyo rata. Tugiye kwivuga neza. Ni nyamaboko. Ubu rero abatwumva gufashwa Yesu, abari mu Rwanda, abari mu mahanga, nanabasuhuza bajya bampamagara mwambonye kuri channel zitandukanye. Ngarutse ngaha rero kwa Esther kugira ngo twongere tuvuge neza Imana. Hari ijambo ryambwiye ngo ukubonye uburyo ujye uvuga neza Imana. Twebwe rero tubonye uburyo kano kanya tugiye kubabwira Imana twabonye bitoroshye, Imana twabonye mu rupfu, Imana twabonye dushonje, Imana twabonye tubyaye, Imana twabonye tutabyaye. Iyo niyo Mana tugiye kubabwira, ni ya yindi yakamije inyanja Abisirayeli bakomoka. Ndi Mukakinani Serafina, Imana duhana umugisha. Amina. Yesu aguha umugisha. Rero mami wanje, Mana we, niko bazantu mbihera. Ubu uyu mwanya nyine waje kugira ngo tuganire ku maboko y'Imana no ku bushake bw'Imana. Undi yaravuze ngo gutinda kw'Imana ntibijye bibuza Imana kuza. Ariko mu munota umwe ngiye mbivuga imbere ya kamera, imbere inshuti za Evangeliste Esther n'abandi bantu batari inshuti, yagiye usanga umuntu w'inshuti n'umuturanyi n'umuntu w'umugenzi muwe bisanzwe bari mu byiciro bitandukanye. Sibyo abakozi b'Imana. Ariko ngewe bayavuga ngo ukunda umuntu yavuze ngo kuki doreza abantu indabo bamaze gufata batari ko twazibahaye, ngo tuyatugazana ko tubakunda bakiriwe. Ubu rero ngenda gukunda, urankunda. Umugaga gukunda rero nukuri harakabona guteguriye ngiye kuguha bakanzanire mbanze mwaka yuko nubwo ari uko bimeze hari abantu bakigukunda. Ndapfuye we. Hari abantu bakigukunda. Yesu we. Yesu we. Iyi mpano umve nayiteguye iminsi, ndabatuye umubyeyi nubwo afite ibikomere, nubwo ahuye n'izi nguma, ariko akeneye abantu bakigaga ko agifite urukundo rwo ku mutima. Iyi mpano ikunezeze, ikubere itangiriro ry'ubuzima bwiza n'ubuhamya bundi bushya. Data wera we. Iyi mpano Imana iyirebe. Abantu benshi bakeneye urukundo, abantu benshi bakeneye keya. Burya kutagira keya birica. Kugira ibikomere nk'ibyo ufite no kugisha nk'iryo waciyemo rikomeye gutya udafite abantu baguha keya, byatuma wumva yuko uri wenyine. Ariko mu bantu bagihari bakigukunda, Esther nk'umukobwa wawe ndimo, Imana ikunezeza. Akoze Yesu aguha umugisha. Amina. Urakoze papa. Haleluya. Rero uko wakoza kw'Imana komeze kubaye natwe kandi usenge kugira ngo tugezeho ikimara gusiye ku mutima. Turagushimiye mwami, tugushimiye ko uri mwiza, tugushimiye ko ukiranuka mu bintu byose,
tugushimiye kuri inyangamugayo, tugushimiye umuteguro wawe mwiza. Wari uzi ko igihe iki n'iki umwaka nk'uyu isa nk'iyi umugaragu wawe umujakazi azaba yicaye imbere mwami Imana ya Channel Evangelist Esther abwira abantu imirimo n'ibitangaza ukora. Nyemera rero ntaba ari we ahubwo umwuka wera w'Imana abane nawe, imbaraga z'umwuka wera zituyobore. N'umuntu wese uza gukurikirana iri jambo n'ibituri ku mutima tugiye kuvugira hano imbere y'icano, mwami Imana asubizwe mwimba kubw'ubuntu bwawe. Turagushimiye rero, heza umuntu wese ugiye kudukurikirana, kandi abarwaye bakire, abafite ibikomere ubomora inguma, n'abafite nabuze uko bagira ubashiyeho itangiriro ry'ubuzima. Turagushimiye kuri umunyembazi nyinshi kandi umunyarukundo. Tuguye kaze na karibu natwe wahabwa icyo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu. Asante sana. Amina. Nkoze ku mutima, ariko rero umunyarwanda aravuze ngo uruhande rumwe ndanezerewe, ariko urundi narwo urambabaje. Guteseshe Impamvu mbabaje, buriya nakuze ndiho mu buzima utamenya ari ubuhe. Yego. Ariko urundi urambabaje. Gutese mami. Impamvu nakuze afite ababyeyi, ndi n'umwana wa 10 mu rugo rwa Rutiyomba Alphonse na Nyirabazungu Pascasia. Rero imyaka mfite murabona ni myinshi, mushaka munambwire nyibabwire, nta muntu urantungura ngo nkorere ikintu nk'iki ngiki nkoreye. Oya. Nibwo bwa mbere umuntu antunguye akantunguza impano. Imana igumugisha. Wakiriye mubyeyi mwiza. Hanyuma rero ibitangirira nje kubabwira gukomera kw'Imana n'ubuhangange igira n'uburyo nta kintu kijya kikanga. Nari mbabwiye mu kanya ko ndi umwana wa 10 mu rugo rwa Rutiyomba Alphonse na Nyirabazungu Pascasia. Abo nibo bambyaye, nibo nkomokaho, ku rukiryi rwabo niho navuye. Navutse ndi umwana wa 10, nshira ubwana njya mu nzu y'Imana aho bita muri Ecole Dimanche. Nuzura umwuka afite imyaka 9. Imana inkoresha ibintu bitandukanye. Ku myaka yanjye 11 mbatizwa mu mazi. Nkorera Imana. Ntabwo nagize umugisha wo kwiga habe no muri gardienne. Kera babyitaga ibinyoni. Nibyo binyoni sinabigiyemo. Ariko nigishijwe n'Imana uburyo butandukanye. Mbana n'Imana, muririmbyi mwiza, ndirimba indirimbo ndakuye mu mutwe, nasinziraga abamarayika bakaza kunyigisha kuririmba. Bakaririmba ngakanguka nize nk'indirimbo enye cyangwa 5. Abo nibo bananyigishije gusoma, iyo timu y'abanyigisha kuririmba nibo banyigishije gusoma no kwandika. Iyo nakangukaga rero bakuru banje batangazwaga no kubona ndi gufata ikaramu nkandika. Bibatangaje rero niho bafashe umwanzuro wo kungurira igitabo cyitwa registre. Nkajya nandika ibyo narose, nkandika ibyo narose birimo indirimbo cyane cyane nari umuririmbyi mwiza. Hanyuma maze kugwiza imbaraga zo kumuririmbyi, nagiye nkorera muri makorari atandukanye, mfasha korari nziho indirimbo, nkura gutyo ndi umuntu ukundwa n'abantu bose. Uraza kumbaza ati ko wakundwaga n'abantu bose, kuki nta muntu ugeze gutungura ngaguha impano? Ntawe narifite igikundiro, ariko banza ntari bwa ibyo bintu nari meze nk'utabigenewe. Hanyuma ubuzima rero bwanjye nakuze ari cyo kintu kimba mu maraso, kuririmba cyane. Kuririmba naririmbaga, noneho nkagira n'impano y'ubuhanuzi. Ninjye muntu wafataga sheni y'ubuhanuzi mu iteraniro ngahanura abantu bagaceceka, bakumva icyo Imana ivuze. Hari imbere abantu bagikunda imvugo y'Imana. Hari uburyo twamaraga kwinjira mu rusengero, nta kindi kintu kirakorwa Imana ikavuga ati ndiyiziye. Ninjye utangije iteraniro, ni nanjye urisoza. Ndakinga nta ukingura. Nta nuri bukingure. Yigeze nakinga ndabibona. Wakora ku rugi ugasanga ni nk'ubujene. Tugumaho. Imana inkoresha ibintu byinshi bitandukanye. Hanyuma rero nshize ubwana mu myaka 14 niho Imana yavuganye nanjye irambwira ati Sarafina ndi Karame papa, nzakugira taburo. Nakugize taburo, donc ntabwo yari nza, yari yarabikoze. Nakugize taburo kubera ibintu byinshi Imana yankoreshaga, nuzura umwuka ndanezerwa, sinamenya taburo icyari iki. Ikiba abantu bigiraho. Ngira ngo nakandu keza Imana imbwiye. Ariko aho mariye kubona taburo icyari cyo, narababaye bavande, ntacyo nabikoraho. Imana icyo yanditse yagize ati yaracyanditse. Maze gushira ubwana
nsubiye inyuma gatoya ninjye mukobwa wa data watumye papa ahinduka, yari umunywi w'inzoga utakamena ibyo kurya tukaburara, ariko maze kuzura umwuka afite imyaka 9 Imana yankoresheje ibintu byinshi mu nzi wacu bituma papa ahinduka ava mu byaha, ajya mu nzu y'Imana arapfuka amashyira amaboko hejuru, ariyandikisha mu gitabo cy'abanyamubatizo. Papa twabatirijwe umunsi umwe, twabatirijwe umunsi umwe. Bitangaza by'Imana. Yari rabwiye mama ati nge ndi umusiribateri nta mugore ngira, ariko papa mvuye kubatizwa, tujyanye kubatizwa yarasezeranye na mama, barashyingirwa, twarabatijwe baranashyingirwa, mariage. Imana ishimwe. Nkwaza mama mawuho, ubona ni umunyago. hanyuma muri abo bana bose urumva ngewe nari mfite grade mbarushije kuko nkuye papa mu byaha. Umusaza rero yatangiye aho ngaha nkunda kuko yahise amenya kwambara imyenda imeshe, atangira kumenya kwiyitaho, agira ubuzima arahumuka, aravuga ngo ibi byose mbikesha nde? Umwana wanjye Sarafina. Arankunda cyane. Hari ubuzima twakuriyemo iwacu aho hantu, iwacu ku Nkankira ugaragara, abana b'abakobwa iyo bagageze mu myaka 15 16 bajyaga kudeya aho bitushagasha. Shasha ndahabona. Kudeya kugira ngo abone imyambaro, ariko ngewe aya maboko yanjye ndinze ngene no myaka ntaradeya. Cyo kintu Yesu arakinkoreye, ambi igikundiro kuri papa, imyenda ataguriye abandi bana nge papa arayinguriye. Hari ikanzu yitwaga papa arankunda yarayinguriraga, hari imyenda yitwaga kwasa narayambayeho, imyenda yose igezweho narayambaraga kandi naraberwaga. Abantu barambaye ndabasuhuje. Narayambaye nadodesha amashono yitwaga amasasu karikire, inkweto zitwa ingendo y'abeza papa yarazinyambitse n'amachipusi. Hanyuma rero igihe cy'Imana kigeze, ngira igikundiro kirenze ko nagisobanura. Ukundwa n'abasore nkundwa n'abasore, abantu bo n'ubundi muri rusange na n'uyu munsi barankunda. Abasore nagenda tujyanye turi korali twasohotse tujya ahantu, ngatahana nk'ubupapuro 20 15, umbwira akazina kawe nagukunze, nkavugana amahitamo yanjye ubundi genda kunda ndendekende. Numva icyo ntambirije imbere ari kwibera umuhanuzi mwiza, nkaba umuririmbyi mwiza, niyo adolescence yanjye. Ubundi nibyo byambaga mu maraso. Amina. Ngize umugisha wangira umuyobozi w'urubyiruko, Imana iramfasha, akabwo nkumva umuntu aranyaturiye ati nyaboneka Imana imbabarire kwirari ry'umubiri. Nabaye muri ubwo buzima nkura ntazi, ariko ubundi irizarite riba rimeze gute iryo rari? Byari ibintu numvaga ari ibintu baba bavuga nabo bihangishaho. Nabaye mu mwuka udasanzwe ku buryo ntaho nari mpuriye n'iryo rari ribafata. Imana iramfasha. Ngeze igihe cyo kushaka, nakunzwe n'umusore witwaga Nzabonimpa Isidore, iwabo hari mu kiba cya Bugarama. Yambonaga kenshi rero kuko hari mukuru wanjye wari uhatuye, nakundaga kuba mpajya. Umugabo yari perezida wa korali, tukajyana muri korali yabo nkabaha indirimbo, mbese tugakorana amakonseri. Naragaragaraga uri umukobwa w'umuririmbyi unaririmba neza abagaragara cyane. Uwo musore yambona yari umwiyemezi, ngo akabona ari nge mukobwa ngenyina yabonye ku isi, ariko ngo akabana akibaza ati sinzace kugira ngo uyu mukobwa mubone. Yigira inama yo guhinduka ava mu badivantiste aza muri ADPR. Imana imuha umwuka wera. Imana imaze kumuha umwuka wera akajya avugana n'Imana. Imana rero uyu mukobwa nubwo wamukunze ukaba umushegeye, naramutanze. Umuhungu ati ntiwabinkora, uriya mukobwa ndamukunda nubwo ntabimubwira, niba mumpaye ndabizi neza n'umumpa nzabimubwira zemera. Umutanga nkandi yaragukundaga cyane. Imana iti impamvu namutanze hari ibyo nzamunyuza mutazashobora. Umuhungu arakomeza arasenga, umunsi umwe ajya muri arasenga. Imana iramubwira ati reka nkubwire, uyu mukobwa ngiye kumuguha kuri kondisiyo imwe, muzabyarana 3 mbite ngucyura kuko ibyo nzamunyuzamo nyuma ntabwo wabishobora. Umuhungu azungurutse umutwe aravuga ati mbo 3 1 2 3 mbyaranye nawe abana 3 kugira ngo mubure. Nibyo aremera araza nsaba urukundo ndarumuha, maze kurumuha turashakana. Ese nsubira inyuma mvuga uko twashakanye. Uko twashakanye rero nukuye 94 mwaka 94 niho yaje afata irembo mu kwa 3, amaze gutanga bimwe byo gufata irembo mu kwa 4 ibyabaye mwarabibonye. Abantu mutari muri icyo gihe murabyumva. Turabyumva twumva amateka.
yahise kahunga kuko mu bantu bagombaga kwicwa kuri miti ya mbere yari arimo. Ahunze rero nanjye mpura n'ibibazo bikomeye kuko igihugu cyari cyacuze umwijima. Nimba ari umuntu wakubiswe inkoni akicazwa mu bizima 94 kubera amabuno nari mfite, narakubiswe bariya bitaga intera hamwe bagakubita ngo reka bakubite barebe ukuntu ari gutigeta. Barankubita bangira akabimba ariko Imana irahankura sinapfa. Hanyuma bimaze kuba nk'ibihosheje 94 mu kwezi kwa 9 sheri wanjye niho yaragarutse. Imana mu ijuru iradufasha nubwo leta itari iri gusezeranya, turadushakana dusezeranye mu itorero, ariko mu minsi mike mu kwa mbere leta iri gukora turasezerana no muri leta. Turabana ari umugabo mwiza unkunda cyane ndetse hahandi yavaga ku kaza akambwira ati sheri ngwino nguha umunyenga, akanshyira ku mugongo akanzungurukana mu nzu hose akambwira ati wawe uhaze nti tubana gutyo, mbese turi nk'abantu bibera muri Edeni. Igihe cy'Imana rero ngewe ubwo nanongeye mba umuririmbyi mwiza, mba na dirigente wa korali yaho narinde. Musi umwe ari ku cyumweru ndazinduka ngiye ku rusengero, ndabyibuka nawe yari perezida w'abaterankunga, twara abakristo beza. Imana izinduka yazanye umwuka wera, mwatangizaga amateraniro. Igihe bahaye korali yacu indirimbo, ndi imbere abadirigente bajyaga imbere ya korali cyangwa abadirija, umunyamwuka mwati mwumva, undi ati niwumve, ati yo mwukarasakuza, ati umwati ngiye kubona mbona marayika azanye ikanzu, ati ayigejeje kuri dirigente wa korali, ayimwambitse ntiyaca mu bitugu, mbona umutware wamuhagaze iruhande, ngiye kumva n'ubujwi riraranguruye ngo umugeni aratashye. Abandi ati niko kuri, ati Imana nikivuze. Yakona mbona undi mubyeyi ukuza aje yirukanka n'igitabo, arandamburiye anyeretse iyi ndirimbo ivuga ngo reka gutinya bizakubaho, Imana irakurinda, reba ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda, Imana irakurinda, iminsi yose mu nzira ucamo iraguhaza amahoro, Imana irakurinda. Haleluya. Iyi ndirimbo rero ukomeje uyiririmba, hari igitero kivuga ngo nubwo uyu mutwaro uremereye ariko Imana izakurinda, ngo komeza ubane n'Imana gusa, Imana izakurinda. Imana ishimwe. Hanyuma mbaho ngaho iteraniro riza gutaha ku wa mbere mu gitondo, twabaga dufite amasengesho turi busenge. Ubwo ngeze aho ngaho ntababwiye uburyo nyine natwaye inda ya mbere. Ntwaye inda ya mbere yaranyizihiye, njyanye ibyo biti by'amashyiga, abantu biwacu muri quartier barahurura baravuga ati mbega umugeni mwiza uberewe. Inda riri mu mezi 3 iri kumbiragiramo, ndi umugeni mwiza uri mu rugo rwiza, ushimwa n'umugabo, ukunzwe n'umuryango yashatsemo. Hanyuma indigeze mu mezi 5 irangi ishinga ibise ivamo, umwana w'umuhungu baramushyingura, yararemye hose. Amezi 3 ashize ntwara indi. Ubwo ibyo narivuze ubwo buhanuzi nabwakiriye, maze kubyara inda 3. Maze kubyara inda 3. Maze gutwara iya kabiri nayo igeze muri ya mezi 5, ubwo ngiye kubyihutisha kugira ngo n'ubuhamya mbuvuge vuba. Nayo ivamo, igeze amezi 5 ivamo. Umwana uremye neza w'umuhungu, n'uwa mbere yari umuhungu. Barashingura, hamagara abantu barashingura. Iya gatatu sasa, iya gatatu nitwaye mu gihe kibi gikomeye, leta yaravuze ngo uzasohoka nijoro bakamufatira hanze bazamurasa. Byari ibihe bigoye, nteramwe zomo kandi mu Bugarama twari dutuye, nteramwe zomo kazikica abantu. Hanyuma iza kumfata ari nijoro, umugabo aravuga ati ntabwo uri bupfire hano, arankurura njyana hano ku mukecuru wasengaga, mpageze aransengera yanda ivamo umwana w'umukobwa ari gusambagurika. Umugabo wanjye arambwira ati noneho kuri incuro nta muntu ngiye guhamagara. Yatiriye uwo mubyeyi isuka n'igiti, aracukura muri parcelle uwo mubyeyi, ni nk'umwana ashyinguye, aramushyingura, arangije aramfata aranyandaza butaracya, anjyana mu rugo ashyushya amazi, ankorera ibyo agomba kunkorera, arambwira ngo komera, ntagire umuntu uzagira gute uzabwira bino bintu. Hanyuma nyine nyuma yuko maze kubyara uwo mwana wa gatatu, niho nagiye muri korali. Ubwo buhanuzi burururuka ngo marayika azanye ikanzu ntiyankwirikwira umugabo, Imana ivuga ngo izandinda. Nari maze kubyara uwo mwana wa gatatu upfuye.
nuko ntiyanambwira amasezerano afite, ntiyambwira uburyo yavuganye n'Imana. Noneho rero ku wa mbere w'icyo cyumweru nabwiriweho ibyo bintu mu rusengero. Twari dufite amasengesho y'umuryango ya buri wa mbere dusenga Imana ati nyabona Imana wahindura amateka, waduha umwana. Ese Mana nibijya uhemba bagukoreye, ese Mana ko nagukoreye imirimo itandukanye, ni gute wambabaza koko ugurya bava indiva iraryana ukava umunsi wavutseho. Hanyuma rero umugabo arambwira ati rero ngiye kureba ko amazi mu muceri urimo, yari afite umuceri ugiye kwera, mbe nyakuyemo umuceri were neza, njye no ku kazi yari umu-enjeniyeri, sabura ubushya ndaje. Siga nsashe nyine aho dusengera, maze kusasanya mfukamye gutya ngo senge, numva umukecuru umwe aradodoye arinjiye. Arambwira ati Imana ikuntumyeho. Imana irambwiye ngo nze ngusengere, ngusabire imbaraga z'ubupfubyi ugiye guhura nabwo. Pfubyi. Ndavuga nese Imana igiye kuntwara papa. Ejo mu rusengero ijwi ryararanguye umugeni atashye umugabo wanjye ni utaha ngo yambaye ikanzu. None Imana igiye gutwara mama se, ese ubupfubyi ubwo ndabushobora? Nariko ntabwo niyo mama yapfa cyangwa papa, yego ndabakunda, ariko ufite umugabo nkunda numva ndakomeye. Umukecuru ati ariko mbonye hano habaye ubukwe butunguranye bwihuse, ti gusa reka pfukama ngo usengere gusabire iki imbaraga. Cecura aransengereza umwuka wera. Ntuga mu cyacu ngo usukire icyahate wa yandagiye arigendera. Igengera aho ngaho ndi kwibaza ibimbayeho. Ye kubona mbona umugabo wanjye aje ari muri shishishishi. Umutwe mukozeho numva ni nk'igishirira. Zanye ibinini bya paracetamol nabimuhaka bigaca hepfo ari ibinini. Muri make ndatinze ibyo byihuse mu kanya kako guhumya. Umugabo wanjye yaravuye mu mubiri. Yinjiye yahise ko yurira igara aragenda, ntabwo namurwaje. Umugabo arataha, amaze gutaha byabaye ibibazo ubwo singiye kudetaye iby'urupfu rwe nibirebire, gusa yagiye mu ijuru kuko aho yagiye narahabonye. Namuherekeje mu iyereko yanguye hano mu gituza, amaze kuvamo umwuka asinziriye gutya ninjira mu mwuka, mvuga indimi guhera saa 4 z'amanywa, saa 5 z'amanywa ngeza saa 12 hafi saa 1 z'ijoro kiri kuvuga. Nagarutse rero numva niyakiriye ko aho yagiye narahabonye, naramuherekeje, nabonye uburyo agiyemo n'uburyo yakiriwe, n'uburyo babana batatu bibe bamwakiriye, n'uburyo bari barimo baririmba ni haleluya ni haleluya ni haleluya ni haleluya ni haleluya. Gusa arizo numvaga n'inanga z'urudaca bamwakirije, numva ngize ishyari ryiza. Ndavuga niko byasa ko Imana ntiyabinkora, nanjye sindi burangiza ukweze ntagize ndatashye. Ni settingamo ko nanjye ntari bumara ukwezi ndatashye, ariko sinatashye. Ntago ariko byari bimeze. Imana yagombaga kumaza kino gihe hari 9/7 twari tumaranye, bari icyo gihe twatumaranye, twashakanye 9/4 mu kwezi kwa 9, 9/7 mu kwezi kwa mbere. Ati dore uko nareshyaga umupfakazi w'umwana nashatse mfite 19, mfite 21, nta mwana asigaranye, nibura nzajya muheka abantu babone ko ndi umugore. Ikintu cyari gikurikiye ahubwo kwari uguteretswa n'ubonetse wese. Ari umupfakazi w'umusaza turiya ndamushaka, ari akana gatoya ati nanjye ndagutereta. Umva nkura n'ikibazo gikomeye mu muryango w'uwo mugabo ho. Rero bari abantu mbese ntamenye uko nabagusobanurira. Papa wiwe yari afite abagore 7. Muri abo bagore 7 ubwo no kuvuga ngo yari afite barumuna be barenze uko wababona. Muri abo barumuna be b'ingaragu bose, uwo mwese aravuga ati n'uwanjye twaramukoye, undi ati n'uwanjye twaramukoye, undi ati n'uwanjye twaramukoye. Yesu utajya ureba nk'abantu. Mu minsi y'ikiriyo bose buri wese azagutereta ukwe. Antumaho umukecuru wari umunyamwuka cyane abantu bose bazi. Ati Imana inambwiye ngo umunsi wo gukurikira uzakura ibirenge byawe aha, kuko nutabihakura hakagira umuntu wo muri umuryango wongera kugushaka nawe azapfa, bagutera amabuye upfe, bavuga ko ufite ibintu byica abagabo. Imana irambwiye ngo umugabo uzafatanya nawe umusaraba n'urugendo rwo kuzajya mu ijuru. Ni imfubyi itagira se na nyina, atuye haruguru y'ikivo, atuye ahantu hatera ikintu na kimwe uretse ntuzi. Azaba ari imfubyi itagira se na nyina, nta n'akazi agira. Mana ikiranuka, ndavuga nti ndapfuye. Ndareba ndavuga nti nese
Imana yo konzi ko idacurwa kibera itangiye kumbwira iby'umugabo utagira se na nyina w'imfubyi ndamukeneye kano kanya irabona mukeneye ntibereyemo nkibitekereza arambwira ngo reka kubishidikanyaho n'Imana ivuganye nawe wiyanure utegereze icyo gitangaza cyawe Imana izamuguha kandi uko azaba ari kose azagufasha ubwo Imana ni hano ndavuga n'Imana undabare hanyuma umunsi wo gukurikira iyo byari ibintu byafashwe mu itegeko k'umugore wa atagomba kugenda uko yishakiye kenyege nari ifite ikibazo kuko nta kintu na kimwe nari ngikunze Misiri ndwikiriye wazaga gitwarira sorori yaratwaraga wazaga ibintu bari barabimaze bamwe bafite na mukavuyo nanjye nta kintu nanitaye kuko nanizi ko nta yindi minsi ndi bumare numvaga nzakurikira umugabo wanjye byanga bikunda afite agahinda gakomeye hanyuma rero itorero ryo kabyara niyo mpamvu zakomeza nkarigumamo kugeza ku mwukange wa nyuma umushumba cyangwa se pasiteri twari dufite ahita karaza umunsi wo gukurikira iyo abayokuru b'umuryango bahagurutse ati tugomba kumutorera nimba watitorera turamutorera ingaragu mu bana bacu icyo gihe cyari nyine kitoroshye ariho bavuga ngo bampaye ijambo pasiteri yavuze ati twebweho nk'itorero uburyo tubyumva uyu mukobwa ni uw'itorero ntabwo rero twebwe itorero ntitujya dutsindira ntabwo tujya dutsindira ariko reka tumuhe ijambo twumve icyo abivugaho bampaye ijambo niyo navuze ni ngewe umuntu wakora icyo akora ni uwafata agahagarara mu cyimbo cya Yesu Kristo akagenda akazura uriya mugabo wanjye nk'uko Yesu yagiye i Betaniya akazura Lazaro uwo niwe watuma nongera kurara hano uno munsi niwe watuma nongera kurara hano ariko nimba ari ntawe uhari uyu munsi ngomba gusubira ku babyeyi bacu n'itorero ryabivuze kandi ndi uw'itorero si ngombwa ko mu musore muri uyu muryango nimba hari Imana yanteguriye azankunda nk'uko uyu yari yarankunze abibabwire nk'uko uyu yari yabibabwiye ntabwo ndi uwo gutsindirwa baravuga barababara ariko Imana yari yamaze kuntangariza ikigomba kuba hanyuma rero uwo muryango nawo uvuyemo nta kintu mbakuye nyuma y'iminsi mike bari bandogesheje bajya ahantu mu muryango ahantu hitwa mu Rumonge bazana ikirozi cyahindaga nk'indege kigafata umutwe wanjye gutya nkagagara narwaye amezi 6 umubiri wanyushiraho aho nari ndyamye wari zari inyo n'umunuko abantu bose barahunga kuko narwariye kwa mukuru wanjye bose barandekera muri icyo cyumba akana nabyaraga muri batisimu niko kangumyeho niko kankoreraga amasuku karavuga ati mama nzamureka ari uko ahwanye Imana itawura uko ibigenza yarizi ko n'umwanya nzaba ndi kuyihamya abari hafi bari kureba kumva igenda ifata abantu bo mu ntara zitandukanye izana abantu 6 umunsi umwe batasezeranye basenga amasengesho y'iminsi 3 Imana iravuga ati ndamukijije banyigisha kugenda njanjari Imana iravuga ati nakizwe n'amaguru ahunge kuko iki kibaya ntakiguma mazapfa nahise ko nsubira iwacu baranyondora ndongera mfata imbaraga mpinduka umwana w'umukobwa ndiyuburura intambara rero zo ziratangiye n'ubundi zaba abandi batereta umupfakazi ati ndamutereta agahungu kiga gutereta ati n'uwanjye abasizi ati n'uwanjye abatari abasizi ati n'uwanjye intambara irashabira Yesu we nari narakuze ndi umwana ukunzwe ariko iyo umaze kumupfakaza ubutaye agaciro aho bari bapfakaye nkanye Imana ibakomeze narakubiswe saza wanjye nkurikira akagenda kisindisha akanshyira mu biciro na bya bigabo ubu uzampa ngaha bakacirika nk'ucirikanishwa itungo yoroye narakubiswe umunsi umwe ndakubitwa kugeza ubwo mvira mu nda bajya kumvuza aho bita kwibinja bimenyekana mu makuru rero amakuru amenyekanye abagabo bari baratinye kuza bababoneyeho barazabwira papa ati riko bamuze uyu mukobwa no gukubitwa uyu mukobwa so gukubitwa no gukundwa akazwa uyu mukobwa umwaraza ari PV aravuga ati ngenza namuvuza namenye ko yajyaye 3 zose zivamo nzamuvuza mu Buhinde papa yumvise iryo jambo kubera ukuntu yari yarababaye ati wamuvuza akabyara umwana muze bati cyane ngene mutwara azabyara
ati kandi ikindi muzenge sinzamutwara ntamukoye ngiye kugura inka nyizana. Abana nabishyize mu bikorwa, ndababaye aho hantu, ndahababariye. Niho natangiye kwiga kujya mu gihuru, ndacurika njya mu gihuru, nsenga Imana ya Israheli, ndasenga Imana ikambwira ati sinzakureka. Ariko ubwo uwo mugabo aje nkumva ni ikibazo gikomeye. Ni umugabo koko arifite, ariko afite umugore we n'abana. Ese Mana ni iki wanindirije? Imyaka 22 niyo ngize, ni umwe niyo ngize. Nakabaye nanjye basi nabona umuntu tubana muzima, nimba ntawe uhari wandetse. Yego. Mana iti nzagutabara y'Imana rero yibitse. Jya wihangana, ubitse ikintu cy'agaciro. Ubitse ikintu cy'agaciro. Umuntu wasenze aratungurana. Igihe cyaje kugera numva umubabaro urandenze, mbona bya bintu byakataje ntibiri guta agaciro. Hayo nabaza abakuru banjye ati umugabo nk'uriya wamwanguka ufite ubwenge. Nabaza inshuti zanjye ati wakwanga umukire nk'uriya, waba uri gukura iwanyu amata mu kanwa kandi ntaho wazongera kubariza. Mbona ni ibintu birenze ubwenge bwanjye. Hanyuma ndavuga nti rero Mana, njyewe umwanzuro mfashe no kujya kwiyahura. Ndamanuka ari saa 7 z'ijoro, ibintu bishyushye. Ndamanuka saa 7 z'ijoro, ngeze ku kivo ntega amatwi numva inyanja iri kuririmba. Niho numvaga amazi yikumwe yikubita ku nkombe gutya, yikubita ku nkombe gutya. Numva ni nka synthetizer bari gucuranga, baracuranze. Ngiye kumva numva yandirimbira garutse. Imwe naherewe mu rusengero, reka gutinye bizakubaho, Imana irakurinda, reba ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda, Imana irakurinda, iminsi yose mu nzira ucamo iraguhaza amahoro, Imana irakurinda. Ntega amatwi numva inyanja irayiririmbye. Nibuka ko Imana yabimbwiye mbere yuko umutwara apfa, ko nubwo uwo mutwaro uremereye Imana izandinda, kandi irambwira ngo komeza ubane n'Imana gusa. Ntabwo kubana n'Imana ari ukwiyahura. Numva umutima w'unama, umwuka wararancewe, yarambwira ati zamuka, ntabwo wakwiyahura. Iri ntabwo ari iherezo ry'ubuzima. Ndazamuka. Hari kuwa 4 baraye bazanye amafaranga ngo guhahisha, gutegura ubukwe buzaba ku cyumweru. Ubukwe bwaba bakanjyana ku mugabo ufite undi mugore unywa n'inzoga. Nabitekerezaga nkavuga ndi harimo ubuhe buhamya papa, nimba Imana twavuze, nimba ubuhanuzi twahanuye, nimba ko kuriho, ese ubuhamya nzababwira abantu ko nagiye ku mugabo w'abandi? Ese umba ndi mpagaze hano ndi guhamya ngo iki? Imana iramfasha. Imana iramfasha ngo mu nzira ibihumbi mfite mwiyo nzagukirizamo. Ariko wa 5 mu gitondo iwacu baratubwira ati mugende mujye ku isoko kwihepfu, mujye guhaha ibintu byo gutegura ubukwe. Ndi kumwe n'abakobwa babakuru banjye, turagenda tujya guhaha. Nicara ku ndobo, nicara ku ibumba, bahaha banzanira. Wa mugabo wari warankunze ntamushaka, arabwira ati sheri wanjye atari ati nguri aho yicaye, yantinyaga kubi. Nubwo bimeze gutyo ndi igitinyiro, ntabwo yambwiraga amahomvu ntiyanyegeraga. Arabwira ati mumushyira 20 agenda agura amavuta yo kwisiga, nagira n'ikindi kintu akenera abatuma muze mumbwire. Ntabwo ndigera mbona umuntu wanze amafaranga. Sinari mushaka, ariko amafaranga yese nayanze. Nafashe nyashyiramo hano, ndabika ndaceceka. Turikorera turagenda ngo turenge umugezi wa Kavogo uri hirya aho bita mu Gatovu. Nsubiye inyuma gato, nicaye aho ngaho kuri iyo bumba, nakomeje mbona umuntu harimo ndeba. Ariko narebe iyo sura nkabona sinyizi, nkabona afite karagiteri y'abantu babashibo kwijwi. Hanyuma ndavuga ndisura munyejwi aho yandebeye, yaguze ikawa n'ibiki ari kunshaka. Twikoreye tugiye rero, ngiye kumva numva wa muntu arahamagaye ati yemwe. Nkigira ngo nitabana umujwi rambwa ati Sarafina wirinde gusuzugurira ya muntu. Atarangeraho numva nitwebwe ateye ni mwebwe, numva isauti y'ijwi rye, numva ni wa mugabo wanjye wapfuye. Numva bari kuvuga kimwe, n'uyu munsi bavuga kimwe. Numva bari kuvuga kimwe. Ijwi rya mbere rambwiye ngo ntumusuzugure, none ndi kumva avuga nka wa muntu wanjye nabuze kandi mukunda. Ubwo uko yabasa kose tayari impuwe ziba zishe. Yagiye kungeraho namwumviye impuwe kare,
arambwira ati niwe ndi gushaka, mpita mbwira abakobwa nti mwe mwigendera, twicara ku mabuye aho nari ngeze. Aho hantu igitangaza gikomeye ni haruguru hamwe biyahurira hitwa Mukamwe. hamwe wagiye cyagiye niho twari tugeze. Ndicara maze nose banshakira iki, ati nagukunze ndasaba ngo unkunde. Wowe ati wankuza, ati wabonye ndi iki? Ati nge nabonye uri umukobwa mwiza. Tewa yakwibeshye. Gese ndi umukobwa cyambere, ndi umupfakazi, byageze gutya bya bindi byose nababwiye kare ndabimutondera. Aranga ati ni wowe nti niwe urugaragara bakubisaka kuvirishiriza mu nzu mu nda musaza wawe ngujye kubagabo nti ninge, ni wese runaka yasabye ku ngufu nti ninge. Arambaza turamukunda se? Neoya. None nimba utamukunda ufite ikihe cyerekezo urabigenza ute? Namugana hano hepfo urahazi? Tindahazi. Hano hepfo hitwa Mukamwinje. None aha hantu ko ari Mukamwinje ukabuhazi, ngewe ni aho kugira ngo nge kuri mugabo najya muri hano hepfo. Najya hano hepfo nkiyahura nkabirangiza byose. Arambwira ati none se nyakugira Imana, wambabariye kugira ngo wiyahure ukaza ukanyiyahuraho. Ngewe ndi imfubyi, singira data singira mama, bapfiriye umunsi umwe. Ngewe iwacu ni hariya hita hanyereka tiriya nzu wari haruguru y'intusi, irada cyamba ry'intuzi ni yanjye, yari hari inzu shyashya y'amabati 45. Nge wayubakiye aho kugira ngo ujye kwiyahura hano Mukamwinje waje ukanyiyahura. Nge ningoye mukira Imana izabimbaza. Akimbira ngo ni imfubyi mbita nkurura yashene bwabo hanuzi nahawe cyagiye. yego Ndavuga nti yaba ari we se? Ariko se Mana birashoboka bite? Arambwira ati rero ubu tuvugana sinabona ubushobozi bwo kuvuguruza iyo nk'umukire yaguze, ariko nzagukunda kandi nzakubaha. Ndi umukristo nsenga Imana. ariko Mana Ndavuga nti abahungu b'inyabiranga mufite umuco atari mwiza, murubaka abakobwa bagakinga, murubaka abakobwa bakagura intebe, ubwo ntiwabona mbyibushye ukibwira mufite amafaranga. Ati hoya rwose ntago ari cyo nkurikiye. Ndavuga nti none se ubu ndabwirwa n'iki utari kumbeshya? Ati nsaba ikimenyetso. Ikimenyetso uramusabye? Ahubwo ni saa 11 dore turi saa 8 nkubone wacu. Arambwira ati nubwo ntahazi ngiye kubishakisha ndahamenya. Umva ikimenyetso namusabye nuko numvishe bishe. Saa 11 yarahageze, azazanye na mubyara we. Uwo mubyara we afite musengeneza wanjye ntiyari kuyoberwa iwacu. Ubwo bahageze twarice turaganira. Uwo mubyara watanga igitekerezo avuga ati umufa w'impongo bawo mushyushye, iyo uhoze urafatana. Uyu mukira namara kumenya ko waje gutereta arahita kwica. Ariko nimba uyu muntu akwemera nimugende Imana izarema ibindi. Bantu b'Imana aho mwabereye mwari mwabona abantu bakundana iminota mike akajya kubana. Nubwame byumvishije. Ninge rero byabayeho. Sindi kujya ku muntu nzi, sindi kujya kubana n'umuntu nzi ngo ni igisambo ni muzima ni iki amice ntayo nzi. Ariko nubundi ni ibintu bimwe bivuga ngo ibi birarutana. Nubundi nari kujya kwiyahura, kandi kwiyahura sinzagaruka. Ariko ninjya kuri uyu muntu nashaka abameze uko ameze kose nzagaruka nihane. Yego Imana ngi nta kindi kintu rero cyatumye mbivuga mbikora gutyo. Numvaga niyo yaba ari umukire ufite indege nta buhamya biriya bintu byaba bifite. Ndavuga ngo uko byasa kose nubwo uyu muntu tumenyanye rimwe akabaje none kuwa gatanu tukaba nanamusanze, wasanga ariyo nzira y'Imana. Mpita ko ngurura ryayerekwa rya wa mukecuru abona umuntu tuzafatikanye urugendo, azaba ari imfubyi, azaba atagira akazi, naho azaba atuye. Ari wa wundi yakwesa ati dore inzu yanjye hariya mbona ni haruguru y'iki. Mpita nibuka ijambo Imana yagize ate yavuganye nanjye mu minsi y'ikiriyo cya nyakwigendera. Noneho ari kuvuga nkumva ni nyakwigendera wigarukiye mu yindi shusho. Ndamukunda pe mu minota mike ukagira ngo tumaranye imyaka myinshi tuziranye. Hanyuma nuko twasohotse turagenda tunyura mu nsina, tunyura mu mashyamba, tugenda tubebera kugira ngo tutaza guhura na wa mukire. Yesu we. Tugezeyo twagezeho n'abakavura ivundi. Nsanga kuko afite ya nzira asakaye iranahomye ariko ntisubirije. Yewe na bya bitaka biva mu mushinge w'inzu byari biri mu nzu. Nta ntebe nta n'umuntu nyine mbese muri aho uciriritse. Ariko ndavuga ngo umutima wanjye turahambira ngo none se wundi ko bari kujya kwiyahura.
nakubera mwiza muzabana ubuzima busigaye, cyangwa ukajya kurira mu kire utakunze watorewe n'abandi, cyangwa nkajya kurira mu kire ngiye kubangamira ubuzima bw'undi muntu, ngiye kuriza amarira umuntu wahashye umutungo we, bwaba bifite ubuhe buhamya? Mbwira Imana nti Imana rero unshigikize umwuka wawe, nimba uyu musore ubona ko ubuzima bwe buzahinduka uzabuhindure turi kumwe. Hanyuma rero ndinjira zamuzanira agatebe k'urubaho, ndicara, bazana ibyo kurya. Yafite gashiki kiwe kari kasekuye mu isekuru, gasekura ubugari busumukara, katetse ubugari busumukara bwitwa indoro, ndabubona. Hazana indugu, isosi, ibirungo, yari soya, kari akasoya nako n'ubundi yahuye mu isekuru. Ndavuga ni Imana, njyewe uko nasaga icyo gihe, iyi shusho yanjye nari mfite, ntabwo nari uwo kurya ibyo bintu pe, kuko ubwo buzima sinigeze mbubamo. Arambwira ngo wakwihangana ukarya, ntiwaya. Ndatekereza iryo joro narariye igisheke, nagiye gushaka abantu mwishingira, Imana ijya ibagirira neza. Abara nta yandi mahitamo ufite, ni wenda biba bikubaye nk'uko byambayeho, ariko si ujya gushaka uhabwa umutsima w'indohoro n'indugu zirimo soya, nubyanga baguha igisheke, uri umugeni. Jya kuryama rero, sanga igitanda kibaho ikirago, nta kindi kintu kihaba, nta matera, bose gukunda ryama. Ariko iryo joro ryambereye rinini, arabona nanyuze mbona barahinze, hari irwiri icyo bita imbagara. Mutima wanjye urambwira ati ntusinzire ube maso. Mbonye udutotsi tumutoye, nafashe igitenge, fata n'agati ndagenda, jya kuri rwa rwiri ndaruhondagura abantu batarabyuka, ndarufata nduzingira mu gitenge ndikorera ndaza. Ndavuga ndi byuka mvuye kugura amatera. Byuka mvuye kugura amatera. Akangutse gutya shidukiye hejuru asanga mvuye gutora urwere. Iyo tuganiriye ku buzima bwacu uyu munsi arambwira ati aha ni naho naboneye kuri umugore udasanzwe. Ngewe iyi Imana ikiza kumpima ikasa nk'inkanguye nkakubura ari kuvuga ko wigendeye, ariko wagarutse ntamenye ko ari wagiye. Mbona urwiri uraruzanye ati ndatungurwa, ndasharwa, mbura icyo nkora. Urwiri ndwita amatera, ndarusasa neza kuri cya gitanda cy'imbaho, ndenzaho cya kirago na kakaringiti turaryama. Ubuzima burakomeza, mu minsi mike Yesu yaraduhaye akamatera. Amina. Ubuzima burakomeza. Hanyuma bukeye bwaho rero icyo nashatse kubivugaho, Imana yohereje umukecuru ivanye ku kirwa cya Ishywa. Araza yitwa Mawazo. Ati Imana irambwiye ngo ni wa mugabo yagusezeranije umaze gupfusha uwa mbere. Irambwiye ngo niwe muzafatikanya urugendo. Ngo kandi ngo umusozi uracyari muremure. Ngo kuko nabonye ngo ikigeragezo cyayo kimeze nk'umuhanda w'ikaburimbo utari mu ikorosi na rimwe. Ndavuga nti Imana ngusabye imbaraga. Ndavuga nti Imana ngusabye imbaraga. Hari mu kwezi kwa 9 ku mwaka 2000 mu kwa mbere tuyakwandikisha amasezerano, papa ari utwitumiye ati mugende musezerana ndabashyigikiye. Aratubohora, nta n'igiceri cy'icumi dufite. Turagenda turasezerana, tujya muri leta turasezerana, tuvuye mu rukiko gusezerana, duta ko tujya imbere y'Imana dusaba imbabazi, ndongera mbo umukozi w'Imana. Imana n'ubundi kajya inkoresha gake gake, ariko umusozi w'inyabiranga nahuriye n'ibibazo bikomeye. Nyabiranga nahuriye n'ibibazo bikomeye, niba abantu bagutuka wumva. Noneho uburyo nari nteyemo bwo bwari bubabaje. Kavuga amashisha. Bakaza ati ntabwo bishoboka iki ni kirya barezi yazanye. Umugore usakuriye. Yaba Nyabiranga, ese yadeya. Babaho mu buzima bwo kudeya. Ese uriya mbona wagira ngo yisiga amoko yose y'amavuta azaba hangaha. Azahashobora kuye musozi. Aje kumushukurira ntago ari umugore we. Aje kumurya imitsi yarayifite se, imitungo yarayifite. Aturiye nukumufera ari kumushuka. Yamashiya. Ibintu biza byinshi. Baramvuga. Ariko Imana iranshyigikira. Ducyambonye nkadusangira n'abantu, bamwe bakamvuga abandi bakanyiyumva, bamwe bakamvuga ujye ugira neza. Uturyo mbonye nkadusangira n'abantu, abantu bakavuga Mana we mukamasenga ahana wa. Ariko ngo yazanye umugore utanga wa. Ubwo niko yabaga bavuga. Bakabibwirana nawo ntetse gusa umwotsi baburuzi. Nkabone imbugira kubisiruzuye. Niko umuco waho uteye. Nkemera nkadusuka hariya bakarya, nkihangana barabinkundira. Naho Imana yari kunteganyiriza uburyo bizagenda. Ntwaye inda rero ndatwaye na meshi iyo yaragiye irenga y'amezi 5. Igeze amezi 6 ndavuga ngo nuko utangira gushaka iki imyenda y'umwana. Uyu mwana yabonetse kabaye. Umugabo wanjye aratsuka ajya imashinji azamara iminsi 21. Indi igeze amezi 7.
kikura ibirenge aho atarashira iminsi 3 yandi rankoma. Ngiye kwa muganga yashyizeho icyumvirizo arambwira ati umwana wapi ntari guhumeka, bahamagaye ambulance. Rero nsubiye inyuma gato singe wagiyeyo, narafashwe ndava baza abasaza bo muri quartier bajya gushaka abahungu bafite imbaraga, bazana ingobyi, bamwe ati nitumushobora afite ibiro byinshi, abandi ati turamushobora aratanga, bakabivuga mu mashi uruhamugara, abandi uruhamugara. Ahana baranjyana bangeza kuri centre de santé, aho nciye hose ari ikimenyetso, naravaga cyane. Baranjyana bangeza kuri centre de santé, bahejeje kuri centre de santé ishizeho icyumviro isanga BCF zahagaze, umwana ntari kwitsa, bahita ko hamagara ambulance Gihundwe iranjyana. Ingejeje Gihundwe baramfasha, Stotec zarandiye, niho natangiriye kubyazwa Stotec. Zarandiye zirandushya, zirandiye ziranzengereza, ariko Imana ingize iyo ntumbi njya muri koma. Umva ari yaratsutse, amakuru yamugezeho bigoye. Ubwo urumva uwo mwana yagombaga gushyingurwa n'umuryango, ariko Imana irakora, araza arahagera, bamuhamagaye nyine ko umugore wabyaye umwana upfuye, baragenda bariteranya kuko bwari ubwa mbere baramushyingura. Ubwa kabiri ndongera ntwara yindi, birihuta nyine ibyo bintu ntibitinda. Nayo iragenda ntiyaviramo ku mezi 5, ntiyanapfira ku mezi 7, noneho yigera mu mezi 8. Turi kwitegura kubyara n'imyambaro y'umwana twarayiguze, wa mwana apfira mu nda. Uwo mwana apfiriye mu nda kugira ngo bamumbyaze byaciye ahantu kure, bagakoresha icyuma cyitwa injege cyakurura ya ntumbi kigatiribuka kikamfata umugongo uraharuhira hafi yo gupfa. Kabwira Imana ntigupfa ko bindutira kubaho wanyishe, ariko sinabonye urwo rupfu. Hanyuma ku nshuro ya 6 ariyo ya 3 kuri masengesho niho twabyaye umwana upfuye, ubu nawe yari uwo mu mezi 7. Abahamagaye ngo muze mudufashe gushyingura twabyaye umwana upfuye, baramubwira tubage wifasha, aracukura ararangiza wenyine, arashyingura bamureba bari kumuhindura mu mashi, arashyingura arangije niko kongera kugurisha kakamatera twari twarabonye, araza yishyira ibitaro nta mituweli yari ihari, yagurisha n'udutebe twari mu nzu. Niko kumbaza ati ahantu ko mbona bikomeye, tutangiye kubyara ntibadufashe gushyingura, kandi ko ntazakureka. Yarankundaga ku buryo buri munsi yiyongerezaga mu rukundo. Mbigenze nde? Arambwira ati ndamubwira nti twimuka aha hantu. Arambaza ati nose mugore wanjye turajya he? Tujya mu Bugarama. Nubwo Bugarama ari igihugu cy'umubabaro wanjye, nagipfushije nk'umugabo, ariko ni igihugu cyiza. Uratisha ugahinga ukeza, nta zindi imbaraga dufite. Ntabwo yatinze kunyumva. Twashyize ku isoko dusinde twari dufite, cyangwa se agasambu, turakatisha, dukinga inzu, dufata utusafuriya, dushyira mu mifuka, turikorera saa 10, turagenda ahantu twari dutuye kugira ngo ugere muri gare. Twakoreshaga amasaha 2 n'amaguru wihuse. Tugeze muri gare twageze bwenda gucya, twakubitana n'umubyeyi waraye mu butayu, aratubwira ati Imana irambwiye ngo murahunze, niba ashyigikira bahungishije, izanabaho n'ubuhungiro, izabaherayo n'ibyo kurya, ariko ikigeragezo cyanyu kirakomeje. Tinabonye gikomeje, icyakora muzakomeze mukundane. Mbega urugamba we. Ndavuga nti Imana we, nazi ko bizarangira, ko ntabwo birangira. Twaragiye tujya mu Bugarama, tuhageze twariwe n'inzara. Kwa tujyanye amafaranga 17, tugomba kwatisha nk'umurimo wo guhinga, tugashaka muri inzu yo kubamo, yo gukodesha. Ntatwaye na byinshi, inzu y'Icyatanu irabonekaga, twakodesheje inzu y'ibihumbi 4,500, asigaye tuyakodesha mu murima, tuwuhinga dushonje nta n'imbuto dufite, tugataha tugasoroma icyo bita umucemwe w'imbogeri, nkawuteka nkawutogosa, nta n'umunyu urimo ngakamura, umugabo akarya nanjye nkarya. Umucemwe n'izindi zimwe zimejeje zo mu gihuru, zo mu gihuru. Ubwo buzima tububamo tutunzwe n'umucemwe utagira umunyu, utagira n'uburisho. Inzara irahaturira, turgira dukorogoshora. Abantu baranyibagiwe, abo twaririmbanye muri ya korali niho bari batuye. Hano n'igihe cy'Imana kigeze, Imana ndwikuriye, twayaduhura n'umurakikanga ati Serafini ni wowe ubinose. Inzara yandiye gutya abantu bahari. Yewe rya jambo rivuga ngo Imana ikiza ntawe ukingura, Imana igiye gukingirana ukamera nk'utariho. Ariko ikinguye baratangira akajya bamba ku gafu, baratangira akajya, mbese Imana irabakoresha. Ya myaka twahinze tubabaye iza kwera, tuba dutangiye ubuzima, mbarwaye indinda. Nyitwaye kuri centre de santé, hari ahantu hitwa ku Muganza, ngiye yo ku gipimo, bampimye barambwira ati mubyeyi rero matrice yawe yaramanutse, irarushye, tugiye kugucurika.
ndavuga nti ngewe ndi naha mu Bugarama ndi umwimukira murancurika se nzabaho gute ati rero nimba utemera ko tugucurika wowe ugenda ucurika igitanda uryame ntukagire ikintu ukora dore matirisi yawe iri hasi inda yari igeze mu mezi 3 ndagiye mbibwiye umugabo bimubwira arambwira ati ntacyo igitanda twaba tugifite hari agatanda kitwa teremuka bakitaga biti muzinga aragera akagura mu isoko arangije akanshyiraho nta matera ntaki ndagacuramaho ashyiraho imatafari wakajya aryama hasi ndyamye aho ngaho kuri ako gatanda ncuritse yandi iragenda igera mu mezi 8 n'ibyumweru 2 yarakuze ingana gutya mbese ubona ko mberewe no gutwita ngiye kubyara nafashwe ndibwa mu ntoki gutya ndaribwa ndavuga ni ibintu ntibisanzwe umuntu ntihandyaga numvaga n'umwana ari gukina ariko ndavuga ni ibintu ko numva bikabije no mu birenge birandya bigeze aho nibwo yavugaga ati reka njye gushaka imodoka nubwo nta mafaranga mfite bakujyane kuri centre de santé bareba bankubise mu modoka wangejejeyo abaganga bashyizeho BCF ati umwana ntari kwitsa neza ibyumweru 2 nibyo byaburaga ngamezi 9 yuzure bati ni mu mwihutane mu mujyane igihundwe batabare umushoferi atubere bambate ndumurundi mfite perime y'indundi nagera mu nzira police kamfata ya modoka twakodesheje tubera inyatsi tumanutse ngo tujye gutega muri site dukwerekeza igihundwe ngeze aho bita kwa Bosco kuri nani kuri pharmacy yari hari bapimye BCF z'umwana asanga tayari umwana yamaze gupfa uwo mwana yarababaje umwana yababaje umugabo wanjye yaramaze igihe kinini yirirwa de yagira ate hakora ibashoka byose njyana afata umwanzuro ati ndiyahura Imana ibihamagaye abantu hirya no hino bakuza kumutangira Mana we uraza kumbaza rate so umwana amubyaye ute we ntabwo namubyarwe Stoteke namubyariye kwa masengesho y'abantu basenga Imana iti nkoze iki basenga ati Imana iti nkoze iki namubyariye ahimuhira barashingura umugabo ati simbyihangana ndajya kwiyahura umugamira cyawo ufite baramusengera uwo mwuka wo kwiyahura umuvamo ubuzima burakomeza rero bidatize nkomeza ntwari izindi nda nta nimwe yongeye kuviramo ku mezi 5 zageraga muri 7 hari n'uwageze mu 9 mbimibirize barancuritse amezi 6 ncuritse nagiye ndifite amezi 2 barancurika yari ifite amezi 3 barancurika amezi 9 ageze bari buze kumbyaza uwo munsi umwana apfira mu nda Mwami Yesu barashingura ndababara Stoteke rero zatangiye kongera kunzamo zirambabaza ndababara ariko Imana ntabwo nta kintu kimwe kijya kitera ubwoba ni Imana yihagije noneho nagaruka nkareba ukuntu abandi bagore bari kubyara bagapfa ndavuga nese ubundi ngiye kukinkera aba bapfu none nzagihingukaye muri rubanda nge naza amezi 6 imibirizi barancuritse nzahinguka nte muri quartier ncyuye amaboko barababaye tababara abantu bararira bandi baravuga ati kirasi ikintu cyo mu bantu umwana hari umwana nabyariye imibirizi kurikira uwo nguwo yarinda n'ubundi yarinda ya 17 umugabo wamamagaye ngaze gushingura asanga imibirizi habaye ikibazo hari umugore w'umutraviyeri wabyaye arapfa n'umwana byarapfa abatraviyeri bose bari bagiye gutabara mugenzi wabo kandi abatraviyeri nibo bagiye gafasha umugabo wanjye gushingura aje baramuga ati masengesho urirwariza travayeri ntabahari bamutiza isuka bamutiza n'igitiyo bamuhikaritira mu mwana imvura yaguye naraye mubyaye ndi muri koma yahise katerura ikarito ureba igitiyo ku rutugu n'isuka nta muntu bari kumwe agerekeje kwirimba hajya gushingura yaratiribuka yikubita hasi ya ntumbi umwana irataraka igitiyo kigwa nkariya isuka igwa nkariya acika mu mugongo haguma aryamye aho nta muntu bari kumwe nta mpore nta hanyuma ibi bintu iyo ndiyibutse ndavuga ngo nubwo nababaye hababaye cyane umugabo wanjye Imana izambabarire izamumbera ubugingo hanyuma abantu bari bavuye birukunguri baravuye kuhamba umukecuru wari wapfuye nibo bazamutse babona umuntu aryamyaho umubyeyi mwajyaga umbona kuko urumva nayo maze igihe kinini imibirizi ndavuga ati yashobora kuba umugabo wa Serafina umubyeyi bahari twasize mu bitabo aje asanga niwe bari bamuzi ko yangemuraga buri munsi asanze ari we ahita karavuga ngo Mana we ni mutabare batoye ya ntumbi bagiye gushingura barangije gushingura
bateruye wa mugabo bamuzanye mu bitaro. Nagarutse mu buzima asanga umugabo wanjye aba mu bitaro yaracitsemo umugongo. Icyo kintu nicyo cyatumye numva mbaye nk'umusazi. Mwikunda ya 17 mbaye nk'umusazi, ntangira kujya ntivugisha. Kuri 19 ndaho ndi umusazi uraho, ndongera n'ubundi njyaramwo wa mwana upfuye, n'ubundi arashingura. Ariko none Imana iratweranja. Kunda ya 19 n'iya 18 itorero ryari ryatangiye kutwiyumvamo, zitangira kudufasha gushyingura kuri twebwe cyabaga ari ikibazo gikomeye. N'imiryango yaratwegutseho, baravuze ati ntawe uzajya uhora muri urwo. Kunda rero ya 20 hari 2011 niho njya ngera nkahaca Karongo. Kunda ya 20 ni umwaka niwo papa yapfuyemo, n'umwaka ntazibagirwa. N'Imana yafashe umwanzuro iravuga ngo uyu mugore ntabwo azapfa asaze, ngomba kumuha agaciro, kamwereka uwo ari we. Indi igeze mu mezi 7 nkama amaraso ntayavuye. Ntwisinda ya 20 nkama amaraso ntayavuye. Arakama banjyana kuri centre de santé ati nta n'umutonyi amaraso afite. Bangejeje igihungo batera amaraso bantera amaraso. Bageze mu masashi 9. Bapimye BCF z'umwana barazibura. Ndamezi 7. Bati none se noneho turamutera toteke gute? Nta n'amaraso afite. Bahamagara Butare ati nimba bibashobokera ko mu murenzi ishyamba atarapfa nimuzane tumufasha. Nuko banshyize mu mbangukira gutabara, banjyana Butare. Agejeje Butare ari kwa 3 batera amaraso, nabo batera amaraso biranga. Kuwa 5 saa 10 Imana yirukana abaganga mu bitaro bya CHK hari Butare. Ni ibitaro bikaze bibamwe abaganga benshi, ariko Imana uko yari ifite umugambi yarabirukanye. Niko nyambivuga. Umwe ati ngiye muri pause Bukavu, undi ati ngiye muri pause Kigali. Abaganga bose b'inzobere bazi kubaga irabirukana. Kwa 5 saa 11 mbavuye mu mubiri. Abaforomo bari bahari barandika mu bitata apfuye saa 11. Ashira pamba mu mazuru no mu matwi. Umurambo wanjye barawutunganya ujyana muri morgue. Nje cyo nabonye ari nk'umuntu ufunguye indomani iri hano gutya y'isarubeti aregura. Nsokamo n'umukobwa mwiza uririmba ushima Imana, kuko urumva nari naniwe, nari mfite umubiri uri kundya, numva ndaruhutse, numva mbaye nk'umuntu wambaye ubwiza budasanzwe, nkajya numva ndi kugendera mu cyera gati, nkumva sindi gukoza amaguru hasi. Nisanga ku uruzi nari nitegereje ndarureba, mbona n'uruzi ariko simbone ruri gutemba, abona ni ibintu by'ibirahure bicacagira. Haleluya. Iyo mbyibutse ndanezerwa. Nkiri kwitegereza urwo ruzi, mbona hakurya y'urwo ruzi hari umuntu munini mugari, nta kubwira ngo urebure bwe bwari ubugari bwe bwari ndareba. Ndangije ngiye kumva rumva ageze atyo kuboko kwe. Agize ukuboko kwe gutya, nahise ko mbona ko musanze. Ndamusanga, maze kumusanga mugeze iruhande arahita ko ambwira ngo twagiye. Ururimi rwaho ubwo nyine nahise ndwumva ibyo avuga. Twagiye rero ibyaho byose biratunganye, ibyaho byose nyambigeze mba numva nabitindaho. Twagiye twahise tugenda nyine, ntabwo bagenda ntibatega ntibaruha, nta mihangayiko ihaba. Tuba twisanze ku iteraniro. Ntari bubabwireho byinshi kubera ko impamvu ntari bubabwireho byinshi. Kuva mu mubiri wanjye icyo gihe Imana yari ifite misiyo kujya kunyereka ibyo yanyeretse. Rero ni ngombwa ko mbibwira abantu kuko biri nk'ubutumwa. Nkigera hakurya y'uruzi hari imisiyo Imana yari injyaniye. Imisiyo ya mbere yari yo kunyereka ko mfite abana, ariko no kuntuma ku Banyarwanda. Birakwiye rero ko mbabwira, nkababwira n'ubutumwa, nkababwira uburyo nagezeyo, nkababwira ibyo nabonyeyo, nkabasangiza ibyo nahuriye nabyo muri urwo rugendo nakoze. N'icyatumye ngaruka ndi Serafina, n'impamvu y'uko ubona nkiri kuvuga, naho nakwiye gukomera. Njyambona abantu bamwe bampamagara bakambaza tukura gukomera hehe. Umwuka Wera niwe wamfashije. Ubu kugeza isaha umaze kuvanamo abana 25. Nta mwana nonkeje, amabere yanjye ni isugi.
naherutse ibise bibabaje cyane no kuba ukomeretswa n'injege kuri iyi nshuro hose nkinabasha kugenda, umugongo warangiritse, ariko ndacyakomeye, ndacyategereje Imana yavuganye nanjye. Imana rero yarakoze inkuru zo muri moroge n'uburyo nageze n'uburyo umubiri wanjye washyizwemo n'uburyo n'ibyo nabonye icyo gihe nkuwe mu mubiri, nzabibabwira mu mwanya w'ubutumwa. Yego, munyihanganire, nzabibabwira mu mwanya w'ubutumwa. Imana ibaha umugisha. Imana iguha umugisha. Reka mbabwire, nyankunda kubabwira ngo ujya wibuka icyo Imana yagusigarije, ko hari abantu ugomba gukomeza ukaniga ishuri Imana yagusemo ukaryiga neza. Dore ngo wa mubyeyi w'abana 25 akadafite n'umwe yabiya ngo najye kumuzanira amazi yo kunywa, ariko mama mu ijuru hari Imana, haracyari ya Mana ivuga bikaba, yateka bigakomera. Ijambo Imana yavuze izashyirwa ariko risohoje. Imana iguha umugisha, Imana yo mu ijuru ikwishimire. Haba hari umuntu ukeneye kuzakubaza inkuru z'urugendo, hari ukeneye ufite inyunganizi ashaka kuzakugezaho, ari ukeneye imbaga kugira ngo asengerwe, ugiye gutanga nimero ya telefone kugira ngo umuntu ufite ikindi kintu yumva ashaka kuza kugira ngo asobanukirwe neza, kugira ngo azakikubaze. Nidusubima gutanga nimero turaguha akanya usengera abantu b'Imana. Ubona wasanga undi muntu uri guca mu bihe ariko bikiri mu ntangiriro by'ibyo waciyemo, uko umwuka kuyobora ari gusengera abantu b'Imana. Reka maze sengera aba bantu, reka dusenga Imana. Imana yacu ikora imirimo, Imana twahabonye tunaniwe, Imana yadusanze no mu rupfu ikadukuramo, Imana yarinze ubwonko bwanjye gutomboka, Imana yandinze gutoragura amashashi. Ndi imbere y'iyi kamera ndagushimiye kubera kare ugira ikirema kandi ukagikomeza, maze kuvuga imbaraga zose wakoresheje n'ubuzima nanyuzemo tukagendana nawe. Ibyo mvuze biherekesha umwuka wawe wera. Abendaga gupfa, abendaga kwiyahura, ababonaga ko imibabaro yawe imaze kurenga, ubakomeresha umwuka wera, ubasubize mu buntu bwawe, ubongerera imbaraga zo gukomera, kubera ko nanjye wazimpaye. Ndabasengeye mu izina rya Yesu, abazakurikirana iki kiganiro, abari hafi n'abari kure, ineza y'Imana igere ku isi hose, abantu bahindukire bumva Imana kandi bahindishwe umushyitsi nayo. Mbisabye Imana Data mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nimero ya telefone ni 07 69 59 531. 07 69 59 531. Imana iguha umugisha, amahoro y'Imana akomeza abane nawe, kandi ko kwisa kumakomeze kuba nawe mu izina rya Yesu. Turagukunda. Niba ngiye Evangeliste Esther ngukunda, bivuze ngo n'abantu bo kuri channel Eva Esther mutegetse gwezwe no mu bigeye Keya, mukamukunda, mukabitwekera muri comment, bajye banakuvugisha, uri umubyeyi ukeneye Keya y'abana. Rero Yesu abahumsha turabakunda, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Amen. Asante.